Eric Dane, uyu akaba ari umukinnyi wamamaye mu mafilime akomeye cyane harimo iyitwa Last Ship, abenshi muri mwebwe mumuzi nka Tom Chandler ndetse n'ayandi mazina agiye atandukanye. Uyu mugabo w'imyaka 53 akaba yaritabye Imana kuri tariki 19 Gashyantare 2026. Ariko uyu mugabo nubwo agiye asize abana babiri b'abakobwa, yabasigiye ubutumwa buhambaye cyane. Dore ko mbere y'uko yitaba Imana yari yasize ubutumwa buhambaye cyane abusigira ikigo cyitwa Netflix. Arababwira ati ninitaba Imana cyangwa se nimubona ubuzima bwanjye bwahagaze, muzabone kubushyira hanze, hanyuma ubundi mubuhereze n'abana banjye. Ubu butumwa nibwo tugiye kuba twarebera hamwe muri iki kiganiro. Ndagira ngo nkubwire ati njyewe wagutegura ikiganiro nitwa Abdati. Niba kandi nawe uri mushyashya kuri uyu muyoboro wa YouTube channel yanyu, ndagira ngo nkubwire ati reba hasi handitse subscribe, ubundi uhakande kugira ngo uze kubasha kubona ibindi biganiro byiza cyane bigezweho biri kuba byacaracara hirya no hino ku isi. Murakaza neza. Tariki 20 z'ukwezi kwa kabiri mu 2026, urubuga Netflix rwagiye kubona tubona rushyize hanze amashusho ndetse n'amajwi arimo uyu mugabo Eric Dane. Uyu mugabo ubwo yari arimo kuba yakora iki kiganiro, yavuze ko ari ubutumwa ageneye umugore we ndetse n'abana be. Ubutumwa akaba yarifuzaga ko nibura bazabasha kuba babushyira hanze nyuma y'uko uyu mugabo yabashije kuba yakitaba Imana. Ubu butumwa ngo bakazabasha kuba baburebera hamwe ku munsi w'ikiriyo cye ndetse no mu gihe abana be yewe bazaba bumva bababaye cyangwa se umugore we yumva ababaye. Ubu butumwa bwose akaba aribwo bazajya babasha kuba bakumva, nibura bakumva ko bagize umubyeyi mwiza ndetse n'umugore we akaba yakumva ko yagize umugabo mwiza cyane. Ubutumwa rero nibwo bwagiye hanze kuri iyi tariki ya 20, rushyizwe hanze n'urubuga rwitwa Netflix, rumenyereyeho kuba rwasohora amafilime menshi cyane, amenshi yagiye akundwa hirya no hino ku isi. Aha ngaha twavugamo nk'izagiye zikundwa cyane hano mu Rwanda, twavugamo nka Red Notice, Squid Game, Back in Action ndetse n'izindi nyinshi cyane yewe zigiye zitandukanye. Uyu Eric Dane wapfuye ku itariki ya 19, aho yapfuye azize indwara yangiza ubwonko ndetse ikangiza n'urutirigongo, iyi ndwara ikaba yitwa Amyotrophic Lateral Sclerosis. Iyi ndwara dore ko yari ayimaranye igihe kinini cyane, aho yari asigaye afite paralysie y'uruhande rumwe, yewe no kuvuga bisigaye bimugora cyane, dore ko n'ubu butumwa arimo kuba yabutanga, amajwi ntabwo yasohokaga neza mu kanwa ke, kubera ko yari afite paralysie y'uruhande rumwe, yewe no guhaguruka bisigaye bimunanira. Iki kiganiro cyose akaba yaragishyize hanze kugira ngo n'ubundi ubu butumwa buzabashe kujya buhoza cyangwa se bubasha kuba bwahumuriza abana be ndetse n'umugore we. Iki kiganiro akaba ari rumwe mu ruhererekane rw'ibiganiro rukorwa n'uru rubuga rwa Netflix, aho barwita ati ni Famous Last Words. Ibi ngibi nyine akaba ari ikiganiro babasha kuba bagirana na bamwe mu byamamare bari kuba babasha kuba bavuga amagambo ya nyuma cyangwa se amagambo bifuza kuzabwira abakunzi babo mu gihe bazaba batakiriho. Uru ruhererekane rukaba rwarashyizwe hanze n'uru rubuga rwa Netflix, aho bavugaga ati nibura umuntu w'umusitari cyangwa se umuntu ufite izina rikomeye cyane, dushobora kuba twamukoresha iki kiganiro, hanyuma ubundi tukazagishyira hanze nyuma y'uko yitabye Imana, kugira ngo umuryango we ndetse n'abandi bazabashe kuba bakumva ubutumwa nibura nyakwigendera yashakaga kuba yasiga cyangwa se yashakaga kuba yasigira umuryango we n'abakunzi be muri rusange. Muri iki kiganiro Eric Dane akaba yabwiraga abana be cyane cyane n'umugore we, ababwira ati nibura mujye mubasha kuba mwabaho ubuzima bwanyu bw'aka kanya cyangwa se bw'uyu munsi. Kandi mu butumwa bwe kandi yakomezaga ababwira agaruka ku biganiro cyangwa se ku bitaramo babashije kuba basohokeramo bombi, ndetse akajya ababwira n'imikino bakundaga kuba bakinana bombi, dore ko bakundaga bombi kuba bakinana umukino wa volleyball nk'umuryango. Akajya abibutsa n'ibitaramo bagiye babasha kuba basohokeramo bombi, ku buryo nyine yabibutsaga neza bose ibyishimo nibura babashije kuba bagirana, dore ko byamukoraga ku mutima. Mu butumwa yashyize hanze cyangwa se urubuga rwa Netflix rwashyize hanze, uyu mugabo Eric Dane akaba nibura yari ari kubwira abakobwa be, ari kubabwira ati Billy na Georgia, aya magambo nimwe agenewe, naragerageje, ndashaka kubabwira ibintu bine nigiye kuri iyi ndwara, kandi ndizera ko munyumva, ndizera ko mutari buhite munyumva aka kanya, ndizera ko muzanyumva. Amwe muri aya magambo yakomezaga abwira abantu ndetse ari kuba yasangiza n'abana be cyane cyane, dore ko ubwa mbere yagize ati ijambo rya mbere nibura yashakaga kuba yageza ku bana be: "Mubeho none, ubu ngubu byari bigoye ariko nize kubikora. Nafataga umwanzuro nkongera nkisubiraho buri munsi uko bwije n'uko bukeye, ntabwo bizongera kubaho ukundi. Ahahise harimo ukwicuza kwinshi, ahazaza ntihazwi, bityo mugomba kubaho none, uyu munsi ni wo munsi mufite none mushobora kuba muzi neza. Bityo rero mujye mubaho mwishimye, mugerageze kuba mwakora inzibutso nziza cyangwa se mugerageze kuba mwabaho ubuzima bwishimye muri aka kanya mufite, kuko ejo ntihazwi, nibura ahahise naho haba huzuyemo agahinda gusa, bityo rero mujye mukunda kwiberaho ubuzima bw'aka kanya." Muri ubu butumwa ubwo yakomezaga agira ati: "Icya kabiri, mukunde, icya gatatu, muhitemo inshuti zanyu mwitonze, icya nyuma, muhangane buri uko muriho kandi mushyizeho umwete. Uko muri babiri, muri umutima wanjye, muri amaraso yanjye, muri byose byanjye. Ubu butumwa mbahaye nagira ngo nibura mubashe kuba mwakumva ukuntu mbakunda, ndabakunda cyane, ayo niyo magambo yanjye ya nyuma." Ubu butumwa bwasizwe na nyakwigendera Eric Dan, uyu nguyu wakinnye amafilime menshi agiye atandukanye, twavugamo nk'izizwi cyane hano mu Rwanda yitwa Last Ship, aho yakinaga yitwa Captain Tom Chandler. Uyu mugabo Eric Dan akaba yarakunzwe cyane n'abatari bakeya muri iki gihugu cy'u Rwanda, ariko uyu mugabo Eric Dan akaba yaravukiye ahitwa San Francisco mu mwaka w'1972, aha ngaha akaba yarakuriye mu gace kitwa Bay Area. Nyuma yaho, nyuma yo gusoza amashuri yisumbuye, akaba yaraje kwimukira i Los Angeles, aho yari ajyanywe no gukina amafilime. Uyu mugabo wakoze ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye, ntabwo wavugaho amateka ye ngo ubashe kuba wayasoza. Nagira ngo ducumbikire aha ngaha. Niba uri mushyashya kuri uyu muyoboro wa YouTube channel yanyu, ndagira ngo ubwe ati reba aho hasi handitse subscribe, uhakande kugira ngo uze kubasha kubona ibindi biganiro byiza n'amakuru ari kuba yacaracara hirya no hino ku isi. Mubwira ati njye mwabanye nawe nitwa Abdati. Ciao.